Bisa chenda za mangwa nibwo hamenyekanye inkuru y'uyu mugabo witwa Rusiane wiyahuye mu mwobo wa metero 18 yacukuranye n'uwitwa Musirimu ariko nyiri ukubakoresha witwa Albert ngo wagiye hanze akaba atarabishyura amafaranga yabo agera ku 35,000 abaturage nyuma yo kumenya aya makuru batabaye maze bazana urwego umwe muri bo ajya muri uyu mwobo ahambira Rusiane mu kuzimu kwawo maze abari hejuru baramuzamura aba baturage bakaba babwiye BTN TV intandaro y'ibiko ari ukwamburwa batumukuyamo kumubona nanjye niko mubona uyu mugabo yarari hefare ari kunkunzoka sina nasangiye nawe abo bari bari kumwe barahari ariko we yarari kuvuga ngo hari ahantu hari icyo yapimye we wimvugira mu mato urumva arangije yabwiraga bire ngo nagende ngakimupimire ngo na metero ngo narangiza ngo nyiracyo amwishyure ngo ari bumuhembe niwe wagicukuye ahubwo bashaka nyiracyo amwishyura ayo mafaranga nimba ataramwishyura kiyaba yaramwiciye ntago yari kuza kucyogo jaraja naje kwishyuzaye yakoreye nyirizina acukura kiracyo nta muntu wamusunitsemo wamanutsemo agende nawe yijyamera bari bibaza tewe no kuba atarishyuwe atarishyuwe kubera amafaranga atarayabona akazi kasanzwe akora nako no bokarane bakoresha abantu bibabishyuye bakaba bakaba baba bakwiye kubishyura kugira ngo batazaza ngo twiyahure muri ibi byobo kubera ko baba bandwaye ari je bakumuna amafaranga kayakwima kandi wisonze Rusiane nyuma yo gukurwa muri iki cyobo agitera kuka ijambo yavugaga ni rimwe gusa ko ashaka umugore we nyuma yaho umugore we bimurenza akirukira mu rugo uyu Rusiane yaje kumera nk'umusazi maze imirwano y'uburwo ndetse bamwe bavuga ko atari gusa ashobora kuba afashwe n'abadayimoni aho hari n'ababigendeyemo bagakubitwa gusa nyuma y'izi mvururu zamaze iminota nka 20 na rwego na rumwe rurahagera yaba urw'umutekano cyangwa ubuyobozi haje kuza imodoka y'isuku n'irondo ry'umwuga y'umurenge wa Gatsata maze uyu Rusiane wari wigize ishyano yambikwa amapingu ajyanwa na polisi Musirimu wakoranaga na Rusiane imirimo yo gucukura uyu mwobo ari nawe wamurangiye iki kiraka yagarutse ku miterere y'iki kibazo umuntu twamuhamagaye mu gitondo inde boss wacu ni inde yitwa nde yitwa Rubere niwa telefone ntiyayifata umugabo ucyubaka w'umufundo aratubwira ngo reka mwohereze amafoto kuri WhatsApp ngo yagiye hanze ngo rero twari dutegereje igisubizo bose wanyu nyamukuru ninde nuwa Rubere cyane uri hanze nuwa Rubere nyine batwe uwo mugabo w'umufundo yatubwiye ko yagiye hanze hanyuma nyine ansanze mu rugo ngo nimwishure ngewe ngo amuhaye akazi ndabwo twese twari abakozi ntago ngewe ari njye wagwaye akazi arambwira ngo agiye kugitsiba nubwo yagipfunduraga rero ahita atangira ashaka kunagamo amaguru abantu nyine baramwihorera ahita agwamo hasi ariko hari hasigaye 35,000 wenda na 5 nubwo ngo zose hamwe n'imetero ubundi n'imetero 18 twari dutegereje igisubizo cy'uwo mugufundi twari ko yavuze ngo aratwohereza ngo aramwohereza amafoto kuri WhatsApp ngo amubwire umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata bwana Ndanga Patrice yabwiye BTN TV ko uyu muturage ibyo yakoze byo gushaka kwiyambura ubuzima bitashimwa ari ubugwari atangaza ko bagiye kumufasha agahabwa amafaranga ye yakoreye niba ari byo koko urumva icya mbere genda banza kumugaya umuntu ukorera amafaranga
igihembo cye agomba kujya kwishyuza kandi akagihanga kuba rero batamwishyuye akashaka kujya kwiyahura ngo arangize ubuzima bwe n'ubugwari ikindi nuko umuntu niba yakoze agomba guhembwa yego yakomeje asaba abaturage kwirinda icyo ari cyo cyose cyahungabanya umutekano bityo ufite ikibazo akaba yakegera ubuyobozi bakaba bamufasha muri icyo kibazo kigakemuka atarinze kuba wasiga ubuzima ibarushimwe bihoye iki Kevin Christian BTN TV i Kigali wabasha kuvuga chef gatoya gusa uyu mugabo wishyuzaga uramwishyuza amafaranga angahe washobora kutuvugisha wabasha kutuvugisha ni BTN Hey,
Gastando a cara aí com...